Shimimana ihuje Papa na Raila hanyuma y'urugamba rurerure bari bamazemo iminsi Satani yarivangavanzemo ariko hamwe no gusenga Imana no kubaragiza Imana n'ibyo Imana yagihishura byinshi Satani ashaka kubariganya ndavuga imigisha none Imana ikaba yongeye guca inzira mukongera mugahura kuko Raila abitse umugisha wa Vava Papa nawe abitse umugisha wa Raila hanyuma rero Imana ikomeze ibashyigikire kandi rwose byiza biri imbere. Amen, amen. Amen. Vava, umara gutandukana na Raila abantu bagiye bakubwira gute? Abantu bagiye bansengera harimo nyine n'OSPE yarambwiye ati itondere gushyiraho cano atayo macano yose ati Imana irambwiye ngo irayafunze igufungurije cano kandi kubwiye ko izamanajingwa na Raila. None se ubu urasuzugura Imana se ukimara gutandukana na Vava niye feedback wabonye? Ku giti cyanjye umutima wanjye ntacyo wanshinjaga. Feedback yo kuri public barantutse bafata uko bashaka ariko njye ntabwo mbyitaho ntabwo njya mpa agaciro uko abantu bamfata mpa agaciro uko Imana imfata ngira ngo nagiye no kumusura ku kazi abantu babifatamo ukundi kuntu bavuga ko ngo ndi kumwirukaho ndamushakaho iki ngo mushyire ibirozi ahubwo byakoze none harakanzi twagiye gushopinga mu mujyi abantu bamaze iminsi banarifona nyine baba mama ndavuga ngibi bya birozi n'ibyo nambaye abantu bakomeza kuntera amabuye ngo ndindyade Raila ntabwo ndindyade. Vava, wowe uva hano wumvaga Raila azajya gufata gute cyangwa uzajya umufata gute nyuma y'uko mutandukanye? Njyewe numvaga ko ari ibintu birangiye urumva n'ibyo jwi ntabwo ryari kunzaho. Vava, kuri wowe Raila umufata gute? Najyaga numva ataba umukoresha wanjye kuko yambera umubyeyi nkashobora kuba kamera yanjye ari iyo kutabwirwa nabi cyangwa se kamera yanjye ari iyo kugira umujinya cyangwa se ari iyo nko kumva ikintu nkacyumvira hejuru nyuma nkaza guca bugufi ari ukubera ko maze kugitekerezaho avuga ngo cya kindi ni ukuri cya kindi koko sicyo ariko igihe cyagize gute cyashize. Hari igihe wageze wumva wasabarayira imbabazi kuko wahise ugira umujinya uhita wivumbura? Rero icyo gihe njya gutaha ntago nta kibazo kindi cyari gihari kidasanzwe ikibazo nari ngifitanye nande n'uwo furaha ku buryo nari kwicara nkavuga ngo musabye imbabazi aho kunageraga mu rugo ba Edimo ba Solange akambwira ati niba se Raila mutandukanye bwira ama super manager ku managinge noneho. Ukurikije uko bano bantu bari babanye Vava na Raila urabona bari bakwiye gutandukana? Iya, bari bakwiye gutandukana. Kuko urumva iby'abantu bapfa nyine ntibibura ariko noneho urumva nta nubwo ari we bagiranye ikibazo. Ako narakakubwiye ngo mu gihe urakaye uzirinde guhita ufata umwanzuro kuko uyobowe n'uburakari kwiyobora heza biramugora. Si byo Vava? Tubakunze Urugendo TV turabasuje aho muri hose abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, irangirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali. Murabona kuri kamera z'Urugendo TV tuyafite abantu batatu batandukanye, babiri muri bo murabazi, umwe ni manager wa Vava Dore Imbogo bamwita Raila ndetse na Vava Imbogo ndetse n'umwe mu bamama ni umuvuga butumwa, afite imihamagaro myinshi, afite ubuhanuzi ndetse n'ijambo ry'Imana. Murumva ko ari umunyempano zitandukanye, akaba afite ubutumwa bukomeye cyane agiye kugeza ku bantu bari ku Rugendo TV ndetse n'inshuti za Vava ndetse na Raila. Tuvuze ngo Imana imutumye kuri Vava na Raila, ntabwo naba mbeshye. Buri wese ahise yibaza ni iki Imana imutumyeho Vava na Raila? Imana irabazi kandi irabakunda cyane. Tubahaye ikaze ku Rugendo TV. Murakoze cyane. Batangira mudusengera kugira ngo turagize Imana. Imana tudusenge. Turagushimiye Imana yacu, tugushimiye ko udukunda bihebuje,
tugushimiye ko kuba turiho atari impanuka ahubwo ari urukundo rwawe n'uhabwe icyubahiro tugushimiye ko turenze mu minsi yose yatambutse suko tutahuye n'ibidusitaza byinshi cyangwa se bitugora ariko wagiye utwimana n'ushimwe tugushimiye rero ko wemeye kuduhuza ahangaha mu rugo rw'umujakazi wawe Mana Nyagasani rero turakwinze ngo uzubane natwe umwanya wose turahamara ibiganiro birahabera ubishyigikiye kuri Imana ishoboye byose kandi Imana tukweretse n'abandi bose bababaye hanze ahangaha barahari baruhijwe n'umubiri ndetse no mu bugingo abari wo kubasura ubagirire neza kandi abarwayi rwose ujye ubasha kubakiza bikemera dufite ibihamya bifatika ujye ugenda rero ukora ibitangaza byawe ku bakwizera kandi n'abatakwizera ubarushirizeho kukumenya no kukwizera kuko byose ari wowe ubigena urakoze kutangirana natwe rero kandi ugasozanya natwe Mana Nyagasani tukweretse n'abari hanze y'igihugu cyacu kugira ngo nabo ujye ubasanga ubiteho mu byifuzo byabo byose ujye ubashyigikira kuko uri Imana ishoboye byose urakoze gukomeza kubana na tukaduha amahoro n'umugisha tubaye ikaze kugenda TV urakoze cyane bafatangira soza rero abadukurikiye naho nasuhuje cyane inshuti ndetse n'abavandimwe basuhuje cyane Imana ibahe umugisha mwinshi Ndahira twishimiye ko urwakiriye ahangaha mu rugo urakoze cyane nshimiye nawe kumvaga nitukubwira ko tuje mu rugo kugusura ndi kumwe na Vava utari bubyemere oya kubera isi kuko abantu benshi bazi ngo wowe na Vava mwarashwanye ntabwo mukivugana abo ngabo baribeshye ntabwo ariko kuri turavugana cyane yego tunguranye tugeze mu rugo iwawe turabyishimiye kuba warwakiriye urakoze cyane Mama rero twaravuganye turi cyangwa ubwo twaje mu bukwe ngiye na Vava tuje Vava yaragiye mu bukwe ngiye kuri Simerwa nca mu rugo ndabaganiriza nza kumenya ko uziranye na Vava cyane ndetse narayira nawe wari umuze rusanzwe umuze Nayira namubonaga ku mafoto nyine no kuri social media yego yes nakunda gukurikirana nyine ibiganiro bya Dori Mbogo bya Vava bya Vava aho na mama nyine naho wa mama ari umugani ubwo rero cyakoze naje kubabara mbonye inani content ivuga ko nyine ngo barekanye bashwanye yego ariko havuga nti kubera iki batandukana umumama nyine nk'uyu nguyu sibyo ntabwo nari muzi ariko naramubonaga aparama cyangwa se physically ukabona ari umuntu uri gentil cyangwa se nyine umuntu mwiza mwiza witonze gutyo kandi uharanira iterambere rya Valentine kuko nibuka ko na Vava aza iriya nabwe nti Vava gumya witware neza kandi ujye wubahuriya umumama watumye unamenyekana njyewe mvuga ko ari we kuko yaza kuba afite impano nk'izi ngizi uyu akamupfukirana sibyo cyangwa amuhera itizo kuvuga ngo reka nguhe amahirwe nawe ujye kugerageza impano zawe cyangwa se ibihangano byawe bijye hanze ntekereza ko bitari gukunda bana ndabeshya ndabeshye ubwo rero niyo mpamvu nagumye kubitekerezaho ariko pe nge nkajya mbona n'ubundi Vava n'uyu bazasubirana na Vava narabimubwiye wabibona gute n'ukuri pe hari ukuntu nyine umuntu aba ari nko gusenga yego nkabona image zabo zinje imbere kandi ubundi kuki umuntu anzi imbere kandi ntaho tuziranye ntaki rero kuko iyo nkomeje kumva ijwi cyane cyangwa se kenshi numva umutima umpata kubibwira nyirabyo yesa uburyo kimba mbyumvamo ni ijwi ry'Imana kame ntabwo ari rya Satani yesa rikabinyongorera ariko naho ntahita nerura ngo mvuge ariko mba nabibonye uyu niho namwibwiriye turi kumwe ntamuhamagaye kuri telefone Valentine ndamubwira nti manager wawe muzasubirana basatara bikubiye bajumbe narakumvisha cyane ko tujya no kuza tuzanye na Kamana nararyamye ninjoro nkajya ndota ngo nganira n'umuntu ngo w'umumama wambaye igitambaro cyera nkajya mbwira ngo rayira Mama ubwo twazaga nyine cyagihe mbibwira Kamana uzi ko nta kindi kiganiro watubwiye wowe
usibye we nuko rero nyine nizo nzozi nari naraye ndonto nase kugira nti rwose uyu mama muzasubirana kuko icyo nzi cyo umugisha w'umuntu sibyo umugisha w'umuntu ubufite ahantu ushamikiye hatandukanye kandi ntabwo wawuburizamo impamvu mbivuze gutya iyo umuntu ari gutera imbere nka gutya abafite abamushyigikiye n'abamurwanya sibyo tuvugana ukuri ubu ngubu bava harabishimira ibyakora cyangwa asize impano ziwe ariko ari n'abandi bavuga ati se nk'ubu nguyu abura n'iki akundiwe sibyo arabizi nawe ajya ahura nabyo ibyo ntibizanaguca intege nibyo njye nkunda kukubwira jya wishimira abafollowers bawe cyangwa se abagukurikira abacuti bawe cyangwa se abafana bawe kuko uvuze neza uvuze nabi byose birakubaka mu rugendo sinakubwiye ukuntu umuntu yampaye igiceri cy'icumi aba muri Kenya uri kumfashanya wa mwana yes ariko nk'uwo namusabiye umugisha ni ukuri kandi nta buryarya burimo kuko mu rugendo nyine uhura na Dodan ariko ukamenya n'uburyo cyurazambuka ubwo rero gusubirana na Raira nta gitangaje kirimo imbere y'Imana Imana iri gutanga message imbere y'Imana nta gitangaje kirimo sibyo Raira ahora byumva gute imbere y'Imana urumva ibyo bitangaje kwa mwasubirana na hava umugambi w'Imana urahambaye ntabwo ushobora kuba impamvu yo gutambama kuko Imana niyo idutegeka ni nayo igena ibitubaho ni nayo babibaho ko wowe ku bwawe uba wumva ko ibyo bintu bidashoboka ariko Imana ibishaka birashoboka Laila ngarutse inyuma kuri bya bindi namaze kukubaza abantu benshi batekereza ko wowe na Vava niba mutandukanye mugiye kuba abanzi wowe wabibonaga gute Ngiye ku giti cyanjye ngira ngo no mu biganiro nagiye ntanga nagiye mbisobanura mbwira abantu ko badakwiye gufata akantu nk'ako kabaye ko abantu nimba batandukanye ntabwo bisobanura ko bagiye kwangana kuko n'umubyeyi asiga umwana asiga umubyeyi we akajya gushaka umugabo cyangwa akajya gushaka umugore atari uko amwanze ahubwo ari uko igihe nyine gihisemo ko amusiga akagenda rero kuko jyewe nzi ko na n'ubu nkizera ntashidikanya ko kuba narahuye na Valentine ari byari mu mugambi w'Imana ntabwo byaje gutyo gusa kuko hari ingo nyinshi cyane muri Kigali yari gukomangaho bakamwakira hari abantu benshi cyane bari kumwakira hari nanjye abakozi benshi cyane bari baje banshaka mbere y'icyo gihe aza ariko hari impamvu nyine yatumye Imana iduhuza rero niyo mpamvu ntari guhita mfata akantu kabaye ngo mpite mbyuririraho mbigire big deal umve ko bibaye urwango n'iki ngira ngo nagiye no kumusura ku kazi abantu babifatamo ukundi kuntu bavuga ko ngo ndi kumwirukaho ndamushaka aho iki ngo mushyire ibirozi n'abantu bandika muri comment ibyo bavuga narabibonye ngo mushyire ibirozi ngo ibyo birozi byanjye n'ubwo byakoze nari ikiganiro nakoze noneho harakakanzi twagiye gushopinga mu mugi abantu bamaze iminsi banaterefona nyine baba mama ndavuga ngibi bya birozi n'ibyo nambaye byari mu mugambi w'Imana arakitubwira barambwira ngo ibyo birozi byawe ngo uramushakaho iki sinibaza impamvu abantu bahereza umwanya urwango n'urukundo kubera yuko iyo uvuze gutyo en public gutyo umeze nk'uri kubiba urwango mu bantu njyewe Raira ntabwo wambibamo ngo nange umuntu ntamufite umutima wo kwangana ntabwo nabyitayeho nta nubwo nabihaye umwanya kuko jyewe ku giti cyanjye nzi ko ntabwo ndi umurozi kandi nzi ko nta mutima mubingira nta nabingira rero uko umuntu wese yabifata biramureba jyewe mba nzi icyo umutima wanjye n'Imana yanjye isi Raira uwo mutima ukura he ntabwo ari uwanjye kuko abenshi iyo ufata barewe na umanaginga nk'umuhanzi cyangwa ufashe undi muntu mugatandukana akenshi ni igihe biba bibi bakajya no mu mategeko bakaregana cyangwa wenda nyine ntibumvikane wowe umutima ukura he
nkuko nabisobanuye nakomeje no kubivuga guhura kwanjye na Vava navuga ko byari mu mugambi w'Imana cyatangiye mufasha umubyeyi naranabisobanuye abantu banteye amabuye bambira nabi ngo utwaye tuzi ko ari ugufasha ngo hanyuma bibindi bindi yes byabaye ibindi bindi nyuma bibakazi ariko byatangiye mufasha yego byatangiye mufasha mushaka itangaza makuru nabigiriramo umugisha pe ntacyo mubajije rero nyuma tubigira akazi umwuga ni haha abantu batasobanukiwe ntabwo bahasobanukiwe kuba wa mugani wa Valentina nakoze ubusamariya narabukoze narabukoze kuba ntaratumye itara rye ngo ndyubike igitebo ntiriburike kuba naramushyigikiye muri ubwo buryo narabikoze kuba rero byaje guhinduka akazi nuko nabonaga ko nubundi n'undi muntu yaza igahinduka akazi kandi akajya akakora akazi atavunikiye byaje muri ubwo buryo turicara turabiganira tubihuriza muri ubwo buryo rero iyo gihe kigeze ugasanga Satani ameze nk'uwinjiriye abantu agashaka kubashwanisha gye nabifashe ko ari umwuka mubi wo kuba ushaka kuriganya abantu cyangwa se ushaka kubateranya nuko nabifashe ni nayo mpamvu nakomeje kuba positive yego kuko ntabwo navuga ikibi kuri Vava ati muziho kanubwo navuga ngo ngiye kwisaza umubwe muhangane mbere muhangane nawe kuko nta kibi muziho no kuba hacamo akantu nkako mbabona ko hari igihe rimwe na rimwe nanjye bijya bibaho nkumva ndarakaye harakarira umuntu ariko nyuma haza gusubiza mutima inyuma numva ko hari izindi mbaraga zankoresheje zitari nkabona wa muntu namurakariye kubwo impamvu nta mpamvu hari kuba namurakariye numva ndanamubabariye numva nanjye ndibabariye numva nyine ni kuba umutwara so ni muri urwo rwego nabifashemo abantu bakomeza kuntera amabuye ngo ndiryade Daira ntabwo ndiryade njye mvugisha ukuri nimba nkwanze ndabikubwira ngo ndakwanze kuko ntiwangira utese nkanakubwira nti rwose turangizanye ntacyo wantwara kuko n'uburenganzira bwanjye kuba nagumana nawe cyangwa singumane nawe rero abantu babifashe muri ubwo buryo ndababaribariye n'Imana ibababarire yes Vava wowe uva hano wumvaga Daira azajya gufata gute cyangwa uzajya umufata gute nyuma y'uko mutandukanye njyewe numvaga ko ari ibintu birangiye urumva n'ibyo jwe ntago ryari kunzaho ntatekereza ko ari ibintu byarangiye numvaga ko nta handi hantu tuzongera guhura mbese nyine numvaga ko ari ibintu birangiriye aho ngaho tutazahura atazansura cyangwa se ngo musure ariko nyine naryama ninjoro nkumva iryo jwi umuntu rero wa mbere twagiye gusura nyine amumbwiraho nemeranse ndavuga nti wenda se ubwo ngubwo ayo majwi ari mu bafana wenda se nuko bimbwira gusa bisanzwe kuko ntabwo nari nzi yuko yafata gahunda yo kuza kunsura ku kazi numvaga nyine mbese hari ibintu bitabaho ariko mvuye kureba nemeranse na wa mumamesi pansengeye ramgati azaza kugusura atariko ati imana yumvisha isengesho ryawe rivuga yuko 2020 utabigura mu hene kandi koko narahamagara bakambwira ngo nta hene hari 2020 ati giye kuguhindurira akazi atariko manager wawe muzaguma mugire gute muhuri ngo rero naje Kigali babimbwiye nyine ari ibintu bitagize gute bitantunguye bidatinze rero nibwo nitabaga telefone y'umunyamakuru arambwira ati ndi kumwe na Daira tuze tugusure yego ni karibu ntago rero byigeze bintungura kuko abari basengiye nubundi njya kuza Kigali ugambi narongeye nsubira yo baransengera barabimbwira nta kintu na kimwe kigeze kintungura ariho bavuze nyine ku Satani nawe nicaberaho kandi nawe yaje mwisa afite umujinya mwishi niki n'uburakari bwo kurwanya ikiza ubwo rero ariho usanga nyina abantu bavuga bashyiraho nka comment mabi uburozi nawe abafite umwanya wo gukoresha babandi kandi nawe abafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo bashaka ahubwo mwebwe muri babiri muravuga muti iki ngiki ntacyo nzi twabanye ameze yangaya nta wumvishe yaroze yavukiye ahangaha nta mushinje uburozi yatuye ahangaha nta mushinjije iki uburozi cyane ko ngenje ambwira n'Imana nti ntabwo wabwo gupfa njangira igihe cyo geze cyo gupfa urapfa hari umusaza wigeze kungamiriza arambwira ati ndwaye amavi
ndamubaza nti se ho ni bakuroza arambwira ati nta wandoze ni giye cyo gupfa kigize gute kigeze ubwo rero abantu nyine bajya aho bagasebya nyine abantu ku mbuga nkoranyambaga uko babyumva nuko bashaka ariko nabo bafite uburenganzira bwo kuvuga ahuko mwebwe muri babiri mu menyu kuri aho nabo narakaga kiretse ari ngiye waba waravuze ko azandoga naho abantu bo bavuga ibyo bashaka Vava kuri wowe Raila umufata gute najyaga numva ataba umukoresha wanjye huko yambera umubyeyi nkaguma nsaba imana nti imana wazambabariye kubukorera abandi ukankorera ubukwe noneho abandi bose twagiye tubana tubana i Kigali tubana muri ubu buzima ukaduhuza hanyuma nanjye bakagira urugo bampa nkagiraho nicara nkavuga nti niciye muri uru rugo ndarukorera gutya rwanjye ntegereza igihe cyo gusinzira ndi muri uru rugo nasizwemo n'abavandimwe nazashuti nagize gute ngutse numvaga rero aricyo kintu mora saba iki Imana ari nacyaka kanya kigira gute igikurikirana kuko yubwayo iyo ibona abantu bapfuye nk'ibintu by'ubusabusa bw'amatiku igerageza kumenyesha ukuri kagende nabahuza kagende yongera kubahuza ari naho usubiza amaso inyuma mu bitekerezo ukavuga ati se ikiko cyagenze gutya ese ko bya ko twabagaho gutya ese ko twasangiraga gutya hano nakubwiye nti se njoro ko twasangiye umurete wenda ni furaho ese ko bimeze gutya nyine ugende utekereza y'umujinyu ushize utekereza buri kimwe cyose ukaza guvana mu igisubizo kivuga ngo ni ibisanzwe cyangwa se ibyo bibaho ku bantu batazirayira wamuvuga gute abantu batamuzi hari akantu yigeze kuvuga ngo umuntu buri muntu wese nibakakubeshye ararakara kandi buri muntu wese uko ateye agira kamere umuntu wese imana yaremye agiriye kamere agendana nshobora kuba kamere yanjye ari yo kutabwirwa nabi cyangwa se kamere yanjye ari yo kugira umujinya cyangwa se ari yo nko kumva ikintu nkacyumvira hejuru nyuma nkaza guca bugufa ari ukubera ko maze kugitekerezaho avuga ngo cya kindi ni ukuri cya kindi koko sicyo ariko igihe cyagize gute cyashize niyo mpamvu tugaruka tukabwirana ngo umbabarire nanjye umbabarire kuko abari ikintu umuntu aba yahubukiye akagira gute akagikora yewe mu gihe cyose nabanaga nawe cyane ko njya no kugenda ejo bundi ntabwo yarahari nta n'uruhari we yigeze agira gute abigiramo ahubwo yaratashye ashaka kumpuza n'uwo twagiranye iki ikibazo kuko buri wese agiriye kamere numva ngiye kumpuza nemera se nta kintu turi buvuga kuko nituganira birazana ibintu by'amatiku ahitamo guhaguruka nkagira gute nkigendera none uhakaza n'uburenganzira bwa muntu akakubitiramo wenda se n'ubuhererezi ati reka ngi wacu reka ngiye kureba mama reka ngiye gukora icyo ngicyo nibyo ngibyo nta kindi kintu kiba kidasanzwe imbere y'Imana abantu babagize gute bapfuye hari igihe wageze wumva wasabarayira imbabazi kuko wahise ugira umujinya uhita wivumbura oya ntago nigeze numva namusaba imbabazi kuko nta kosa rindi ryari rihari njyewe ku ruhare rwanjye nakoze kandi rero nta nubwo we ikintu yabaga kizi ndabyibuka rimwe nigeze njya umuntu yigeze kumbeshya arambwira ngo afite sinzi ikintu nashakaga hano ku gasaraba nza guhura n'umuntu asa nk'untekera imitwe nyine muha amafaranga arangije aragenda none wagiye abantu barambwira ati umurindire aguha amafaranga yawe ubwo rero ndamutegereza ndaza nsanga yaje hano aje kureba ibyangombwa yagomeje yicaye nge nagiye kugasaraba natinze mburana n'uwo muhungu kugeza igihe anshubije ya mafaranga ibihumbi 8 sanga ari hano icyo gihe ndabimubwira agira gute arabyumva rero icyo gihe njya gutaha ntago nta kibazo kindi cyari gihari kidasanzwe ikibazo nari ngifitanye nande n'uwo furaha ku buryo nari kwicara nkavuga ngo
ngo mustabye impazi aho kunageraga mu rugo baye demo basoranje akambira ati niba serarira mutandukanye bwira super manager ku managing noneho eserahira mutandukanye gute se nyine mbese nagira mu rugo akicira akavuga ati burabwo ari Valentina yivumbuye usko nemerase yabimbwiye ati nubuhererezi nibiki ati yivumbuye ati byari bimeze gutya nuko ubwo rero numva nyine mbese ngiyewe nta ntambugamizi ifite yo kuvuga ngo ndamusaba imbaze kuko nta kintu kidasanzwe nigeze ngira gute kanawe reka tugaruke kuri Layla. Layla, kuri wowe Vava umufata gute? Ya byivugiye ngira ngo ngiye kuvuga byinshi ku birenze ibyo yivugiye naba ngiye kubeshya cyangwa ngiye gushyira mu maranga mutima yandi atagize yabyivugiye wa mugani we afata imyanzuro ye hanyuma akaza kwicara akabitekerezaho aho yumva yenda ya kwesa amakosa cyangwa aho yumva bitari ngombwa nawe agatekereza ibindi bitandukanye n'ibyo yari yafatiye imyanzuro ya nuko munsi Reka tugaruke kuri Emerance. Ukurikije uko bano bantu bari babanye Vavana Layla, urabona bari bakwiye gutandukana? Urumva ibyo abantu bapfa nyine ntibibura, ariko noneho urumva nta nubwo ari we bagiranye ikibazo, sibyo? Ahubwo kubera ko nyine ya kamere muntu itabura kandi n'amarangamutima yacu ntabwo tuyakontrola mu buryo bumwe. Valentine uko muzi uko tumenyeranye ntabwo ari umuntu ubasha gusiporuta ikintu ako kanya, bisaba ngo abanza abitekerezeho ariko akabitekereza emosiyo zindi yahise azigaragaza mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ari nta mpamvu nyine namubwiraga nti Vava itware neza ntukajye uhita uhubuka ku kintu kibayeho, ahubwo ubanze utekereze cyane ko haba hari impamvu itumye biba. Rero nyuma tumaze kuvugana ko nyine mubwira ko nabonye ko azasubirana na mama yarampumagaye arambwira ati emera ubuhanuzi bwawe buntohoye, atuziko Layla yaje kunsura ku kazi tukamuguhe muvugane. Nyine arampa ndamusuhuza nuko nyine icyo nari nenda kuvuga rero nta kintu cyo gupfa gihari, sibyo? Nta kintu cyo gupfa gihari. Icyo namubwiraga narambwira nti Vava hari n'aka jambo nakubwiye, hari inama njya ngira urubyiruko n'abadamu zo kwiyubakamo ubumuntu no gutera imbere vuba. Kandi gutera imbere vuba ntabwo uzabigezwaho n'uburakari cyangwa se n'umujinya. Ako narakakubwiye ngo mu gihe urakaye uzirinde guhita ufata umwanzuro, kuko uyobowe n'uburakari kwiyobora heza biramugora, sibyo Vava? Ibyo narabikubwiye. Urumva rero iyo urakaye ushobora gukora ikintu uhubutse kikaba cyakubyarira ingaruka mbi. Ibyiza ni uko abanza akatekereza. Rero muri makeya nta kintu bapfuye gifatika cyatuma badakomeza n'ubundi gukoraborana. Dusipoze wenda ko atabaye manager we nk'uko abishaka cyangwa se nyine nk'uko byahoze, ariko biranashoboka nabyo, kuki se bidashoboka? Abantu ubundi ntibazakubeshye, abantu babiri niba bafite uko baziranye. Twebwe tuza turi inyongera tugenda tuvuga uko dushaka, ariko nyiri ukuri kukuri kuba kuri hagati y'abantu babiri. Ubu Vava naho yakwima makuru ariko afite ibanga aziranye ho na Layla, ntibazakubeshye sibyo? Na Layla kandi uranugacecetse kuri uzanga afite ijambo babikiranyeho rizabafasha gutera imbere baniyubakamo ubumuntu. Rero njye nabagira inama ni mukomereze aho, mwitware neza, mushaka iterambere naho amagambo ni amagambo arashira, sibyo? Ariko ibikorwa ntibishira. Nibwo mushaka iterambere ibindi bizagenda neza, hamwe no gushyigikirwa n'Imana. Amen. Vava, umara gutandukana na Layla abantu bagiye bakubwira gute? Abantu bagiye bansengera harimo nyine n'OSPE yarambwiye ati itondere gushyiraho cano. Ati ayo macano yose ati Imana irambwiye ngo irayafunze igufungurije cano kandi kubwiye ko izamanajingwa na Layla. Ati kandi nkuzaniye umuntu ugukorera indirimbo yitwa Imbogodo irebwe n'abantu bose, kandi cano yawe n'ubundi ugumuyiherayira azaba ari we uzayimanaje.
Kandi wamaze gufungura cyane? Oya yarabantu beshi baje babimbuza na isipa mu magara abimbuza. Ari samu yarayimbujije ati iri yayihorere funguza indi cano uyite imbogo. Noneho password na yemeri bibibanga ryuzayi managing. Ubwo rero nkimara gutandukana na samu ndibwe sipe yambwiraga ati Imana yarambwiye kuzana umuntu ubwore indirimbo yitwa imbogo dorirebwe n'abantu barenga ibihumbi byinshi kandi yongera imanaging na manager wawe. Ndahira. Mana arasuzugura imana. Kano bananye bishimishije. None ubwo ngubwo se imana nyine ni iki uyibwira? Niba iyo guhaye ubwo butumwa ubwakira gute? Enda yishimira cyane ndetse nuri ya mudamu ndamushimira kuko ibyo hano ya ntago bitinda. Uhe. Uwo wiwacu hari n'umuntu wambwiye ati rwose Imana yantegetse kumuha amafaranga kandi mu mafaranga nguhaye ngo muhe akuremwo na telefone. Ikintu cyose akubwiye ntago ari ikintu uzategereza. Oye cyagiye duhura wabonye ikintu twakubita nyine nka mwakura amaze minsi ambira ngo kamera nyinshi imbere yawe. Naryama nange nkazibona. Nkibaza hano nzabona kamera bikanyobera. Ariko ntago bigeze bitinda. None se ubu urasuzugura Imana se? Njyewe ntago njya mpinga Imana kuko ushobora kumbwira ikintu aka kanya nkumva ntago kizaba. Nyine mbese nkagifata nk'ibisanzwe simpakane cyangwa ngo nemere. Ariko najya kwibona nkabona nkigezeho. Ariko n'ubundi niko bigenda n'ubundi kuri buri wese. Rahira kuri wowe ubuhanuzi urabwemera? Ndabwemera. Ushingiye ku byo vava ari kuvuga urumva ari ikimana iri kubavugaho mwembe? Kubera ko nzi ko nta muntu ujya ufata message ku giti cye ngo ayitirire mu izina ry'Imana nzi ko ari cyara. Ubwo niko kuri ibyo message yarayakiriye. Wowe ukimara gutandukana na Vava niyo feedback wabonye? Feedback kuri public cyangwa kuri mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari abafana ba Vava cyangwa mu mutima nawe hari igihe ugenda utanga ubutumwa? Ku giti cyanjye umutima wanjye ntacyo wanshinjaga kuko kugeza n'aka kanya ndacyahamanye n'umutima wanjye ko ibyo nagombaga gukora narabikoze. Nkanahamanye n'umutima wanjye nanone ko nta ruhare na rumwe nagize mu itandukana ryanjye nawe. Nkongera nkanahamanya n'umutima wanjye ko nta kibi namukoreye. Feedback yo kuri public barantutse bafata uko bashaka. Ariko njye ntabwo mbyitaho, ntabwo njya mpa agaciro uko abantu bamfata, mpa agaciro uko Imana imfata. Nibyo by'ingenzi cyane. Vava yavuze ngo yumvaga ari wowe uzamubera umubyeyi ukamubera marene mu bukwe bwiwe. Nakomeje kubimubwiraho ngira ngo n'iryo joro twaraganiye umwanya munini. Ndamubwira nti aho uzakenera ubufasha bwanjye nzaba mpari. Kuba abantu batagikorana ntabwo bisobanura ko mutari abavandimwe, muba mugifitanye isano uko biri kose. Yes, birumvikana kandi umva musubiranye ariko Imana yabishima ndetse n'abantu babishima. Ndiko urumva niba Imana yaramubwiye ngo ufungure cano kandi iyo cano izamanajingo na Laila wahoze ari manager wawe, bishatse kuvuga ko nyine Imana igushaka ko musubirana mwebwe ubwanyu. Ndetse nibagiye no kubabwira ikindirimbo cyo yabimbwiye ninjoro. Nibwo bamagaye barambwira ati hari umuntu wemereye kugukorera irandirimbo ku buntu. Arambwira ati hari umugabo w'ubutare wakomeje kumbwira ati iranditse reka tuyikorane. Bose ati muyikora audio neza muyitunganye nanjye mu mashusho ndahari. Nyine niko bavugaga ninjoro na Sam. Iyihe ndirimbo? Imbogo. Yego. Iyi Roma yo nabonye barayikoze. Twarayikoze ariko ntabwo amashusho nyine nari nayakora. Hari uwari wanyemereye kumfasha mu mashusho nawe ngo azaboneka nyuma y'ibyumweru bitatu, nawe ni inshuti nyine ya bosi aba Nyagatare. Ndanamushimira cyane. Nyine yaraje arambwira ati nkuzaniye intama ariko indirimbo nzagufasha nyuma y'ibyumweru nka bitatu.
niko emera kanone urumva rero barabandumva nta nikintu bapfa ntacyo nta gifatika ntacyo fatika gifatika ngiye mbona mu byo numvise numvi yanga nta kintu bapfa yego atuma badashaka iterambere none se Laira vava afite manager wiwe umukoresha muri restaurant ariko nta manager afite umukora umufasha ibijyanye n'umuziki mu buzima busanzwe hari ufite vava hari gihe boss twigeze kubiganiraho mba ajya numva sa n'ubyemera ariko ntago twigeze twicara ngo tube twabivugaho cyane ariko je bundi nabonye bari bamfashije babandikira ibigo bigiye bitandukanye nyine harimo nakagera yego nuko bimeze Baba ese Laira niki cyakorwa kugira ngo wenda vaba musubirane gusubirana mubere wongera umubere manager wongera umubere manager biragoye kuko ngira ngo nawe nawe musobanuriye nagize izindi nshingano ariko kumufasha mu bundi buryo nta kibazo n'ubundi namufasha yego utari mu buryo bw'imikoranire yes kaba mufasha gupromotinga cyangwa se wenda nibindi ya kumupromotinga aho mbona hari inama zinogeye nkamufasha ati bitware muri ubu buryo kuko hari byo yenda nabanzi we adasobanukiwe yego nabyo ni byiza kuko iyo nayo ni inkunga ikomeye cyane nyuma yuko dukoranye cya kiganiro ubushize ndi kumwe na Vava twatashye dutegereje part 2 nawe warufite ubuhamya bwinshi cyane Imana yari yaraguhaye cyangwa ibyo wanyuzemo kugira ngo bizakomeze abandi wa mwana ameze gute Mark ameze neza nyine nta kibazo uyu mama waramubonye iyo nkuru numva narabonye agace gato afite akana yatoraguye kagenda kikurura nena kabonye yagapostinze idekati na yagapostinze nanjye icyo giye aho nakoraga nakora kuri Afrimax twakoraga content nyine z'abantu aba born different cyangwa extraordinary ndamuhamagara namubwira ati se uyu mwana twamubona sanga yamutoraguye yamujyana kwa muganga ubu ngubu nabonye ameze neza ubu ngubu ameze gute ameze neza ko mwamusuye yego bo ntaratora nyine imbaraga kubera ko n'uburwayi bwe nyine ari uburwayi bw'inyama zidafite imbaraga kuko umudokteri yaradusobanuriye yes arambwira ati kugira ngo abantu batazajya bibaza ati kuki abana bawe wenda bo bafite umubiri undi akaba ntawo abantu batuzi nyine rwatu nda ntamwitaho bahitamo kumbwiza ukuri nyine ambwira ati genda wiyakire icyo twarwanagaho ni ukumugorora kugira ave hasi yego ibindi nabyo mu mbaraga z'Imana birashoboka ko yabyibuha cyangwa se yagira umubiri nyine ugaragara ariko njye nshimira Imana uko ameze kuko mba nkurura byinshi nyine twanyuranyemo njye mba numva na kuri mbishimira Imana n'ibindi zashaka gukora kuri Marke izabikora nta kabuza nyuma yuko dukoze kiriya kiganiro abantu bamubonye bari bamuzi imbere no kumubona ubu ngubu byaratangaje cyane yego byaratangaje kuko hari abari bamuheruka nyine ameze kuriya kamba hari n'abamubonye noneho abasha kugenda gendera ku mbago yambara na pareye aho ati Imana ikora ibitangaza nabansabiye umugisha nawe ndabashimiye n'abimana wa umugisha kuko buryo ukoze igikorwa umuntu ukabona feedback nziza cyangwa umuntu agusabira nawe umugisha ugira na courage zo gukomeza gukora cyane ko atari Marke gusa nyine mba ndeba hari n'abandi batandukanye nabo bafite abana 23 na 3 na 5 n'umwe ariko no 22 muri rusange nkagira 25 wenda na nyuma hari abantu bampamagaye barabinsobanuza no kuvuga ngo nubwo nakubwiye kuri Imana yambwiye ati nzaguha abana bo mu nda yawe
noneho nguhe nabandi ku ruhande ntuzagire n'umusubiza inyuma burangiye umwana wa mbere imfura ya mbere nayigize niga mu gatandatu primaire nge nite ari muri grande vacances nenda kujya secondaire cyo rafite imyaka ingahe eh so 12 kuko niho nabatijwe 2003 yego yego 2003 noneho hari umwana ubu ni umumama byinsire naramushyingije twa Saidat yari umu methodiste ndu mwa DPR aranzinduka ati ntago ndajya kubatizwa tutajyanye kuko ni wowe mama wanjye yes yarabikomeje n'ubu nyine ndamushyingiza urumva mbega igihe natangiriye kuba marene yego ni kera n'abandi rero bakagenda baziraho gute n'uwo kwa Mukarose iguramuzi yari imfura yanjye nyine mu bandi mana yampaye n'abandi bakaziraho gutyo barabaransura ubundi no gutegura ko bimba mu mutima imana ninshira inzira nyine nabiteguye neza nzabahuza bose uko ari 2022 bakaza nyine mu rugo tugashima imana bakanamenyana namwe ni mubishaka nzabatumira bakamenyana nyine nanjye nk'umubyeyi wabo nkishima kuko maze gushyingizamo batandatu yego ese mu ndakure akabona nawe uri mutoya umutima wakuri umutima se urasimani utanga imani utanga niko nawe ese ubundi vavawe ko udashaka umugabo nzamushaka nimubona none se ko naramubona nzamushaka ufite umuntu mukunda n'uba muri Kenya amakuru ndayafite umuntu se nazi nuka ngo nuwihanga gusa najya nkabishimangira ngo ntabwo uramubona reka da nta n'ifoto yiwe nzaza nyine vuba nta foto yiwe amafoto ndayagira arayanyoherereza mana nanjye nkamwohereza yanjye ubusabe mubyutse mu gitondo muravugana vava turavugana akajambo k'urukundo yaretse kukubwira ni akahe reka da bambaza ngo nagiye gusenga yego ati nanjye nagiyeyo ni ibyo nyine tuvugana nta mitoma gutera reka reka ese wajye wiririsha aho kanyutera niko ndetse n'inzobe cyane igikara nese ko mbona kuri ntuza namenya ngo mba mbona ari imibiri yombi ari urukara ubona ko wafata gusa ubuze ntuzanga atagira inzu ntuzanga atagira inzu simbeze ntabwo twabivuzeho nyine yarambwiye ngo azaza mu Rwanda najya akora indirimbo tuzabutaha n'igihe atariwe muzabana ukabana neza mbese vava nk'abantu basenga hari igihe uba ufite ubutumwa Imana yaguhaye cyangwa wenda ubuhanuzi ntabwo ugeze kubwira ku bijyanye no gukora ubukwe none se ahubwo wowe ubwawe n'umutima wawe n'imbaraga zawe n'imyitwarire urakora nyuma yo gukora kuko Imana iduha ubwenge ikaduha n'imbaraga uko ntabwo uzagenda ngo wicare ngo ubwire Imana ngo mana ngo nkorere ubukwe ariko igihe izo yaguhaye ubwenge ukabukoresha na za mbaraga ukagera kuri iki ngiki kuri iriterambere ubu munda papaye mirase ni umupasiteri mwiza cyane mbese nyine iyo muganirira guhugura akakubwira ati shaka akazi shaka ikintu ukora ukora iki Imana rero nayo ntabwo wayibwira ngo ndashaka ngo ubukwe ngo nkorere ubukwe kugira ngo Imana igukorere ubukwe bwiza irabanza ikakubahisha irabanza ikakwamamaza nyuma kukwamamaza ikakubahisha nyuma kukubahisha ikagushakira ikintu ukora cy'iterambere ubwo rero iyo uri kuri cya kintu ukora cy'iterambere niho ugenda usabana n'abana bayo bigakunda ukaba ari gusanga nk'ababyeyi akenshi na kenshi bazasanga bacuruza akubwira ati litiro y'amavuta nangahe isuka nangahe ariko mfite umuhungu wanjye ariko nzamugushyingira ariko uritonda ariko uzi gukora icyo gihe nicyo gihe Imana izabije kugira ngo igukorere iki igukorere bwa bukwe kuko mu mbaraga yaguhaye n'ubwenge hari icyo ugezeho rero nicyo izaheraho ikugeze muri rya juru ritoya bitewe n'uko witwara n'uko urisaba hanyuma ibigiremo uruhare ibigufashemo nawe
uribone ya birumvikana reka tugaruke kuri Emerance Emera none se ubuzima bwa Marke ubu ngo bumeze bute cyane cyane nko muri vacances muri vacances urumva kubera kuba ku ishuri kuba muri boarding na urabizi nyine imirire aho cyangwa se imibereho ibigoranye yego nta dufruwi cyangwa se iki ubwo rero ngerageza uko nshoboye mu bushobozi buke bwanjye nyine ngarayo mata ubu ngo barantu ni yabonesheje nyine kwishyura ku kwezi ariko mvuga nti byibuze ibyo umwana atabona ari ku ishuri nanjye mbimushakire ari mu rugo nda niryo giri kaboneka nuko kugira nini nawe aba yagira imbaraga mu maboko ariko njye nshima Imana bitangiye kuza aho ashobora kwifungurira nk'agacupa kaji mbere bitarashobokaga kwera intege nke zo mu mubiri mbona bizaza bizaza yego naraye nganiriye na Rwema Rwema muramuzi uramuzi bava Intamuz. Uherutse kuganira nawe sa? Oya. Muhura igihe muherutse guhura niki yakubwiye? Ege duheruka guhura yambwiraga ngo andihirire anspise ku ishuri. Ariko narebe ukuntu nk'ababyeyi biri wacu baragurishije inka zigashira. Bakagurisha imirimo igashira ngo umwana ari kwiga muri privé. Wajya kumva ngo umwana nta diplome azanye. Mama watekereza nuko wenda ndi kuri rwa rwego rwo kubasha kwicira nk'ibyo bihumbi 10 nkabiguri ihene cyangwa inkoko nkatekereza ukuntu nzicara mu ishuri imyaka ibiri gashira mbaza Rwemika yimubaza kotegise mubaza suve mubaza ikaramu mubaza buri kimwe cyose atekereza uwo mubyeyi ahantu yaba yaturutse bikanyobera nabibwira mama ati mwihorere ati mwihorere ati kuva wara umaze kuba mukuru utekereza ngo uzaguri yo nkeje ugere uzukodeshe nk'iyo karo y'umuceri uyihinge je uvane mu mafaranga anaya ntago wafata ntago wakiga aho ke paka serise n'izihe n'izire kari ya merezi yo nkuko ngikufashe umwihorere abantu bose duturanye hano ntibiza abandi bana bose kwashingisha nga ntaka nta diploma afite nana kandi koko nyine ruhande rumwe ugasanga nibyo ni ukuri kw'Imana nimba hari ikintu kitesha umutwe ni ishuri mama kandi ratinjya ndeba nk'abyara banjye Indobo umukoropesho umukuri kintu cyose cyose atari kugushuka mwihorere ati nakugisha imodoka nawe uzagira umunezero nk'abandi bahari karenge Ari koko nanjye nasubiza amaso inyuma nkasanga nibyo igihembwe cya mbere savu cya kabiri savu ariko cya gatatu hari bizamugora kandi usange ngeze hagati na bya bindi noneho Imana yari iranyoboyemo ndabitaje kugira ngo none nzongere kubifatisha ni ntambara niba yubwo ari gufatika gusinyisha konta rutarize akorekaho kuri 180,000 wajya kubona ukabona uguze mwizo hene ebyiri cyangwa iyo nk'umubyeyi wawe yifuzaga ifumbire akayibona ni ukuri ntabwo azakubwira ngo ujya kwiga urumva yakuheza ntabwo yakubwira ngo jyayo kuko babona nyine ari igihe cyarenze kandi ntakabona bya bisubizo byo biri gusubizwa azakubwira ati guma hari ya mwihorere komeza bikorera amafaranga kandi koko pe ni ukuri nibyo hari umumama ajya bakunda kuganira akamubwira ati ni ukuri kw'Imana ubu nta nkanya igira mu rugo kubera iki kubera ishuri kandi abakobwa banjye bose nta n'umwe wigeze usaba diporome babiri bose barabyaye babyariye aho ngaho kandi ngo yarabarihiye ubwo se urambwira Ubwo se sasa mama bafite ubwoba kugira ngo wenda nawe utazabyariraho oya ntago ari bwo agira ahubwo aravuga ati ntago azafata kuko igihe cyagize gute cyarangiye niba wenda se yakoraga hariya akaba saa sita ari burye ibiryo bitari akawunga kadahiye kugira ngo nanone azakire ka kawunga ni ikibazo kandi kugira ngo nanone azajye kwicara ku ntebe y'ishuri afate ni ikibazo kandi ati birangira ubiretse ese ubundi vava yo wiga wari kuzaba iki umva njye numvaga iyo niga nkarangiza nari kuba umuganga kandi n'ubundi iyo ngeze nk'aho ku bitaro abona nk'umuntu utajya muri rwa mfite ibyo bitanu nkabimuhabira anezeza abona nk'umukecuru ahantu nari ndi nyine hamwe ku kagari udafite amaguru mfite ibyo bitanu nkabimuha nyine mbese mba numva nyine binesheje cyane
cyakora vava agira umutima wo gufasha kuko nge tumaze kugenda na kabiri abantu yabona umuntu babaje agahita muhereza amuha bitanu narwa yavunjisha mama umutima wo gufasha ukuraye cyane abakera kwa bari we nyine uba wayampaye nka buriya urabona nka imerase nyine arira abana bagera muri 20 na bangahe kandi twarabyirukanye turaturanye rero twajya mu rusengero pasteur ati nk'Imana iramutsije ati nihurizo mbahaye iramutsije none heka kubaza ngo wakoze iki bavuga ko wakoze iki nigeze kumubwira nti umunsi nzaba nkiriho ngihumeka ntuzahangayikire 15 bya babandi ahangayikire n'ibihumbi 5 cyande bya Mariko kuko nzi ko kuba utagira umubyeyi ukwanditseho bivuna kuko nzi ko kuba utagira uwazi kayi n'ikaramu ari byo byatumye nyine nkura ntize bivuna nguma kubwira Imana nti Imana ntago nize ariko kuba ntarize nandi uzagire gute uzampa ukuntu mbona wa munani ntahawe nande na data rero iyo mbonye nk'umwana udafite umubyeyi kuriya birambabaza nkabwira Imana nti Imana niba ari 20 mpaye uriya mwana umuhe 10 sigarane 10 niba ari 10,000 mpaye muhe 5 nange sigarane 5 akaba ariyo mihigo ngenda ngira gute ngenda kwiga yes birumvikana niko emera dusoza n'icyo wabwira abadukurikiye dukurikiye mbonye nababwira kurushaho kwizera Imana yo ishobora byose cyangwa se niyo mugenga wa byose kuko no kuba turi hano ni mu mugambi w'Imana njye ntabwo mbivuga mfite ubwoba kuko haba hari ibihamya bifatika nk'ubu wenda nigeze mbabwira ukuntu nahoraga n'ubafite inzozi zo kuzaba umuganga bitabaye birambabaza ariko wa mutima n'ubundi wo gufasha abantu bababaye nkumva umporamo rwose pe nigeye twatekaga mu rugo afata nk'ibyo kurya nge nkabishyira abantu bari kwa muganga kuko ntabwo nagendaga nzi ngo ni runaka uri mu bitaro ariko uwo mpingukiyeho nkabikora kuko niga no muri secondaire kibogora ubwo najyaga nsaburuhushya nkajya nko gusengera umuntu urwaye binjemo gutyo ntajibone runaka rero bigenda bikurikirana umuntu kuko niga nanone muri kaminuza n'izi Rubavu yego muri Erika nahoraga nyura kuri office ya Croix Rouge avuga nti Imana kubera iki ntakoze mu kigo gitabara abantu cyangwa gifasha abantu nkumva uwo mutima umbamo ariko nkavuga ntabwo nzacika intege nzajya mbikora bucece uko mbishobojwe n'ibyamariko numvaga ari bucece ariko Imana yashimye ko bimenyekana hari impamvu buriya yari ifite nabonye ariyo wa mbere ayipostinze yego kuko twari twagapostinze turi benshi nyine turi kumusabira ubufasha bw'icyo kurya kuko nabonaga aricyo gishoboka nkanjye nk'umwana w'umuntu ariko buriya nibyo njya nigeze mbwira umuntu wambwiye ati kuki uriya mwana ujya kumuzana wumva gufite ubwenge ntabwo ari wasaze ndavuga nti ntabwo nari nasaze ariko sinzi n'impamvu Imana yemeye ko ari njyewe ubura amahoro mu bantu barenga 1,000,000 bari bamutambutseho bakajya bamubona ntabwo nzi impamvu wasanga ari wa mutima nyine nakuze numva ubundi na mama nayaga mbimubwira numvaga nzakora mu kigo gifasha imfubyi uziko orferi na zabagaho mbere ariko n'ubu mba numva ngize umugisha nkabona nyine wenda nabyita support kuko nta muntu wigira nkabona uburyo bwo gushinga foundation nyine yita ku bantu kuko sinamarike gusa pe nakubwiye ko hari ababishinzwe mu nzego za leta batandukanye ariko hari nk'umuntu uzaka kuzinduka ati mbabarira umfashe unkorera ubuvugizi dore umwana wanjye ameze gutya mfite amafoto menshi hano n'abandi bameze nka Marike nabo bakambakamba sibyo abo mu ntara zitandukanye bakampamagara nkavuga nti Imana ni ukubera iki wampaye ubushobozi byibuze nanjye nkagira icyo mfasha aba bantu bari mu ntara zigiye zitandukanye nabo nyine ibyifuzo byabo nyine bigakemuka ibintu nk'ibyo ngibyo rero nari mvuzeho byinshi ariko nari mvuze nti
Imana niyo ishobora byose cyangwa se niye igena byose. N'abadukurikiye babyumvireho ikintu cyose kiba kizaba ku muntu kiba gifite ishingiro cyangwa se kiba gifite impamvu n'icyo kigamije. Rero nasoza mvuga nti njyewe kuba ndi imbere y'itangazamakuru ntabwo nigeze ni publia cyangwa se ni marketing mbivuge gutyo cyari mu mugambi w'Imana. Vava aho ndavuga ngo yumva ijwi ry'Imana rimuganiriza nanjye rwose byagiye bimbaho cyane. Ndajyaga nkunda kurota ngo ndi kumwe na perezida nyine ngo perezida yadusuye mu rugo iwacu ko nkamusuhuza ngo simureho ntabwo nigeze nkubwira ngo ukuntu nabonye inkanga uri kumanuka ahantu mu kirere mumva ngo irankani ya pasiteri kubera wa mwana bafashe wa wa muntu urwaye mu mutwe mumva ngo irankani ya pasiteri ni ya pasiteri ndagirota gutyo. Ariko hari message nigeze gukurikira kuri YouTube y'ubusobanuro bw'inzozi nsanga nyine wenda se abari nk'Imana ikugendereye cyangwa se uzahura n'abakomeye nyine muri rusange nuko biba bivuze. Rero najyaga mvuga nti Imana ni sorry nari ngiye kuvuga nti kuba ndi hano nta gitangaje kuri njyewe kuko biri mu mugambi w'Imana. Imana yabimbwiye c'est vrai n'abahamya barahari abo Imana yabimbwiye turi kumwe kwati kubera nzaguha umugisha utagabanyije kubera kiriya gikorwa cy'ubugira neza wagize utitaye nta bya mirenge ngira sibyo ariko umutima wo ndawufite kabisa wo kwita ku bantu bababaye cyangwa se no gusengera abababaye abarwaye bafite ibibazo bitandukanye. Hano goma cyane ni dusenga intango umuntu ambwire mufite ibyifuzo ibinibi uko dusenga Imana nyine ifite uko ikora mu bumana bwayo kandi itanga impano zitandukanye. Ubwo rero nta cyantunguye Imana ibirimo ejo ni heza. Hari umuntu arwasengera wenda tubare arwaye agakira marenze na batandatu abamaze gutanga ubuhamya bufatika rwose. Ubwo wasengeye bwa mbere yararwaye iki? Oya nasengeye bwa mbere yararwaye muri bavantre kiziba kintu mu nda yo hasi yego twe turandi turi gusenga nyine Imana inyereka ko uwo muntu arwaye nsanga koko byari bikomeye ngo nyine ndamusengera cyakoze yagarutse ashima Imana ko yamugiriye neza. Hari n'ahandi twari turi mu materaniro nasengeye ahantu i Karongi nicarana n'umumama nkajya numva njyewe nyine numva bizije mu matwi umva mwukuje ushyushye mwinshi nkumva Imana iri kumbwira nyine ibyiwe ndamuganiriza ndamwanye nabuze amahoro reka nuza nidusohoka tujye gusenga pe. Ibintu byose Imana yamubwiye byarasohoye nta n'akazi yari afite mu icyo gihe ariko bari gucuruza muri Chic niyo wenda Kigali narahamagara ambwira ati Imana yo mu ijuru irakora ntabwo najyaga nizera abahanuzi ndavuga nti ntukizere umuhanuzi ahubwo ujye wizera Imana kuko kwizera kurarema sibyo njyewe Imana ishobora kumpa mesaje yawe ariko wanayica amazi nyine bikarangira gutyo ariko pe kwizera kurarema sibyo yes kwizera ni ibya mbere kandi burya ni ibintu kuyobeye ubona nta yindi nzira nguca bugufu kabyereka Imana kuko niyo rumuri rutumurikira ni nayo nyine bifite ukuntu igomba gukemura ibibazo byacu. Yego vava wowe dusoza n'icyo wabwira abadukurikira. Mana ndabashimiye cyane pe aba inshuti zanjye n'abafana banjye ndabakunda kandi ndanabashimiye cyane. Ufite ikirego cy'uko ngo ntago gisubiza nimero kuri WhatsApp abantu bakwandikira ntago gisubiza. Hari abantu bo hanze bo mu Burundi bahora bampamagara bo muri Belgique muri Amerika ngo barakwandikira ntubasubize. Hari n'abandi benshi babanyandikiye nyine bo mu Burundi bambwira ngo hero ibyo gusa nyine nkabona kubera ko ndi gukora amata ninjoro nka saa munani nagira mu rugo nabwo nkaba ndananiwe nkabyuka saa tanu n'ubundi nongera ngaruka mu kazi mbese nyine nkabona nta kintu kidasanzwe turi buvugane. Laila dusoza n'iki wabwira abadukurikiye abakunzi baba abafana bava muri rusange?
ndabashimiye shimira cyane by'umwihariko uyu mubyeyi nibyo navuzeho ubushize nanabikomozaho nkomoza ku bakozi b'Imana nabivuzeho kenshi cyane ndimo nenga babandi baza kwitangaza amakuru mu izina ry'uko ari abakozi b'Imana ariko ugasanga kenshi bazanye no kudefinisa ubuzima bw'abandi. Umukozi w'Imana nemera ni nk'uyu. Uza akavuga ati ngiye guhuza abantu. Uza akavuga ati yakoze urugendo rurerure. Yavuye cyangugu. Ya. Kugera inana amasaha menshi cyane. Suko yarabuze ibintu akora. Suko ari umubyeyi wabo ngo tuvuge ko yaramuvunikiye cyane. Ni ukubera gusa kwa rukundo rw'Imana. Nuko ari rwa rukundo rw'Imana nuko ari kakazi nyine yahamagariwe gukora kuruta uko yahamagarawe kamana ati shyira kamera hariya nze mbabwire ibyarahira nabavu we yafashe umwanya yizira kuri tele afite n'ubutumwa yari afite aba rero nibo bakozi b'Imana tuvuga babandi bajye baza nka barutwitsi barekera ukwiyitirira iryo zina ndabashimiye cyane ntabwo nareka gushimira abo bose badukunda ntabwo nareka no gushimira no gusabira umugisha mwebwe mwese namwe itangazamakuru mufite akazi gakomeye kandi keza bari bo mu gishitani turawakire mu izina rya Yesu Imana iduhane umugisha tuzaze no kugutahira ubukwe imodoka Imana yari iguhaye abagore barabuze Imana ibaremera cyakora kandi bazima yego ndacyategereje izamuguha kandi niwe tukwifurije uzagufasha mu iterambere ry'umuryango apana kusenya urabizi ko ari benshi twumva bamaze amezi abiri batandukanye ariko ujye usenga usaba Imana ntuzasabe apparence ntuzasaba isura uzasaba umugore ntasaba kazi sibyo yes rwigamba buriya professor rwigamba barinda ndamukunda twigishaga ethics akatubwira ngo amafaranga agufasha kugura nyine ibyo ushaka gufasha kubona igitanda cyiza ariko ntiyaguha ibitotsi sibyo amafaranga agufasha kugura umwenda mwiza ariko ntabwo yaguha urukundo cyangwa urukundo rw'ukuri nyine cyangwa se amahoro ibyo bintu nakuze narabyize numva nibyo koko rero nawe n'ujye usaba ujye usaba neza Imana iguhe gusaba neza ubwenge bwo kuyisaba neza tujya tuvuga ngo idubwenye nk'ubwa Salomo yes kuko Salomo nawe yari umuntu nkatwe kandi Imana irumva uzaguha urugo rwiza ndarukwifurije amen none se Emera umuntu agiye guhitamo abazabana niki yagenderaho ni ukuri uzagendere ku muntu ugiye kuvuga uko mbyumva nyine nk'umuntu nkanjye nibyo nari ntangiye nkubwira nti ntuzarebe ku isura isura siyo yubaka urugo kimwe nuko hari n'uwo ufite iyo sura wifuza afite n'umutima wo kubaka sibyo ariko uzarebe umuntu ushaka iterambere ry'umuryango wubaha Imana ukunda Imana n'abantu ibyo ngibyo nabyo birafasha ubuse nk'umuntu wigeze avuga ukuntu yagiye ahantu bakamureba nk'abatamuzi sibyo kubera wenda mindset z'abantu ziba zitandukanye wagize ngo ntiwababara nk'ubu uzanye umudamu akakurebera petit frère wawe nabi wakwishima se watangira uregereta ngo mana biriya nibyo nagusabye ariko burya urugo rwiza mana umugore buriya niwe mutima w'urugo ntibazakubeshya gusa abagabo bamwagiye gushabika nubwo natwe dushabika ariko byinshi bibera mu rugo twebwe biba bishamikiyeho reka nk'iki kibazo nacyo nkibazerayira kuko nayira nawe njya mbona arukunda atanga inyigisho kuri YouTube channel ariyo tv channel yawe yitwa gute rayira L Viti Show. Atangaho inyigisho. Umuntu akubwiye ngo arashaka guhitamo abazabana. Niki yagenderaho? Ibyo kugenderaho cya mbere agaciro navuga muri rusange ni indangagaciro indangagaciro ziba zikubiyemo byinshi zikubiyemo kubaha Imana zikubiyemo imico myiza zikubiyemo ubwenge n'ubushishozi zikubiyemo
kuhagaciri ibintu n'abantu indangagaciro irimo byose kuko urumva harimo ijambo agaciro buri kintu cyose ugiha agaciro uzarebe ku ndangagaciro ku isura yego arina manje honda guhora byiruko siri turwabahungu yego iyo nama iba mu isomo ryitwa ubukungu n'iterambere ariyo nimwe na imwe muri zo nahaye vava nyine yo kutarakara vuba yego Harabo bavuga ngo nutera umukobwa inda. Nkuzi yumvishe ko muteye inda gusa. Sibyo? Ahubwo uzumve ko ari urugendo rushya mwembi mutangiye bwo kuzana umuntu mushyashya ku isi kandi w'umuziranenge. Hanyuma rero mushaka ukuntu mwamufasha kuzagira iterambere cyangwa se ubuzima bwiza. Noneho nawe musore wikureho umugayo wo kuzagira umwana ukugaya. Sibyo? Ntubizi ko hari abenshi babikora nyine biga. Ibana bamenye ntibari barekonese n'ibiki byose ako kandi mu ndakubwira basa sinzi impamvu binjemo ngo mbivuge nabo byumva ngayo mbuka rero wera nanjye Imana izamuma ariko kandi bora izampereza ungwiriye ariko iyo wahitamo n'amaranga mutima yawe nabyo biraba niho rero nyine usanga kwa kundi nyine bagenda batangira bavakare twa turi mu modoka turimo turazabwira Emerance ngese ubundi kababwiye kamana gashaka kumugura ese niko baba uri ko nandi mukuru cyane nukuri nibyo hari ukuntu nyine nka ntago mbikwifurije ariko hari ukuntu umuntu agira gutya gasinzira reka mbivuge kuko byaremwe kandi ni hiwacu noneho yamara gusinzira bati ariko igihe yaramaze abafite abana abafite umugore abagize uwasiga hano ubwo rero nyine bigatuma nyine wenda nk'imiryango inshuti kwa zana nk'izo na manyine zo kubwira nk'umuvandimwe ati kora iki ariko nawe nyine nko ku rupfu rwa Bravani abantu bose bagiye babivugaho babitekerezaho murakoze cyane nshuti bakunze Urugendo TV turabashimye mwese mwakurikiye iki kiganiro twagiranaga na Vava na Laira ndetse na Emerance by'umwihariko dushimira cyane Raira uburyo yatwakiriye hano mu rugo ibiyongera ari mfite ubwo andi kuvuga ngo ashobora kumubwira ko nzanye na Vava ntabyemere ariko kubera Imana Imana yamukoreyemo ndetse ni inshuti ni anabavandimwe umvishe ko ashobora kuzajya mufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi njyewe ndi Kamana eri nkuko bisanzwe n'igihe dusanzwe tubana ahangaha ku Rugendo TV cha cha